Tugenda tubikora, Davido muri iki gihugu cyacu, ntabwo ko Davido yakize. Twagiye tureba, ntabwo twandura gutya, ntabwo twanduye, ntabwo. Akanwa k'igihe, my bro, wakigihe ko cyagiye uzima, man. Ni ukuri, man, njye nk'aya makuru mba nyakeneye kabisa. None se, man, njye buriya hari ikintu mba nari kubona, man, ko ndeba se utikoraho, man, ugiye ko ndaba wambaye neza sana, man. Ariko naragenda. Ugiye kureba ibyana? Nabona umuntu w'igishwa. Ugiye kureba ibyana? Ugiye kureba ibyana? Ubwo ngo ngiye kwikaraga icyana. Ugiye kwikaraga icyana? Ngiye kucyikaraga. Ibyana by'iki gihe birashaka ikofi, man, birashaka ikofi. Niba reka nkubwize ukuri. Mbwiza, Nimba man, umwana mbwiza. Nimba umwana akubwiye, nimba umwana, sibyo? Mbwira. Nimba umuha nawe naguhe ibi ngibi. None se niba wamuhaye? Nawe muhe muri ku cyumba ko wamuha. Ayo nkorera yose, ayo nkorera yose njye nyamuha, ayo nkorera yose njye nyamuha. Bagira ubwenge se ubundi? Nta bwenge bafite. Ahubwo, man, reka maze nkubwire, uri kumva, natagutindiye bitewe n'ukuntu bimeze, uri kumva, natagutindiye ngo ugiye kwikaraga icyana nyine n'iki n'iki, ariko ibyana by'igihe birashaka ikofi, man, birashaka ikofi. Ubitekerezeho kabisa, urumva, n'iki n'iki, man. Ariko se nkubwire, azakubwire ntiwamupeti. Ariko se, man, njyewe ibintu tuba tuvugana tuvugisha, man, ni ukuri. Njye reka maze nkubwire, uri kumva, icyana kugira ngo uzakivugishe byonyine kuba gihagaze, umuhagararo kiriho, umuhagararo kiriho uteye ubwoba. Noneho urasanga urashaka kurya ibyana n'ukuntu bihagaze, man. Ese ariko rero ngewe abantu ngiye muri iki gihe baranyegera umuntu nk'uyu arifata ngo ndashaka ngo gutereta, ushaka kujyana n'umwana ngo mwiza, ngo uryoshye. Iri kote ryanjye ubu rino kote riguza angahe? Kandi umwana arakubwira ngo nyohereza amayinite 100, nkore se ngo 100. Iri kote riguza ugatangira angahe? Kubara ngo kandi ngo nari kugenda mu rugo ngo Byonyine se, tugaterateranya utiriwe ngo uvuga. Muri geto ngo nkarya akantu Utabitinzeho. ngo tukabona. Iyi ruganda igura angahe? Njye ndamutse njyanye iyi ruganda yanjye gutereta? Nangahe? Iyi ruganda nyijyanye gutereta, hari umukobwa wambenga? Nangahe? Iyi ngiyi turayigura angahe makagira Imana? Kandi yanambenga akajyana ukwimye ibishyimbo wakuriye. Umwatanu, umwatanu ntabwo warenga. Yabyanga ko namuteretana Mwatanu mu ruganda ntabwo. yanjye, yakwanga ko muteretana mu ruganda yanjye onje, akajyana ukwimye ibishyimbo abakurinze imisuzi. Imisozi wowe se ikofi ubundi yanjye, ujya si he? ikofi yanjye. Ubundi aba yaguhamagaye cyane uwo mwishyuye. Ah, imeze bite, my bro? Twari tugeze kuri level ya weed, none ndabona ibyo urimo ntabizi. Ariko musohoza abantu. Uzi ibintu nsigaye mbona muri iki gihugu? Njye nzi ko Covid mu Rwanda yaracitse. Covid, man, Covid mu Rwanda, no Covid mu Rwanda ntayihari. No mu niga, man, asigaye yanga gusuhuza abantu, yanga kugira gute. Ubundi si ibintu abakora n'ibiki, man? Dore noneho ngo kubyara ukuntu ahagaze se yagiye akubwira. Ngeze hariya hirya numva urimo kumbwira ngo umwuka ubona kugira ibyana byagenze bite se, man? Man, dore ukuntu bimeze rero, n'umujama yanesha fresh, uri kumva, kuko njyewe numvishe ari stress ya danger, numvishe ari stress ya danger ku buryo birabuye. Ahantu yabereye embouteillage ni hehe? Uri kumva, wigenda, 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 ngwino, wigenda, ngwino, ngwino, urajya he? Ngwino, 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 man. Umva ukuntu arimo arambwira, uri kumva, man, nguzi icyana zisigaye ahagaze, cya kintu nyine cyambariye ijipo ahangaha, do reba, do hano, hano gutya, uri kumva, ya yindi imeze ukuntu iciriye hano, uri kumva, cyambara utuntu wagira ngo ni inuzu twenda tubonerana ku buryo nyine umubiri wose uberana. Ngo ni kiriya cyana bagiye guhagararana, man, ngo buriya kiriya cyana ubona ari wanyu. Hari ikintu tugiye kuzapfa mwebwe uko muri uko andi hari ikintu ushobora kuzapfa n'aka kagabo tugiye twumvikana mwa uzaducishe mwa. Uzamubwira, dore ibyo mvuga, biriya byana by'amabunoso byajya kureba. Mugire inama, mugire inama. Uyu muntu Witonze kandi. Dukize agakubita, ariko dukize, ndatiyenza njye mu buzima bwanjye, ndatiyenza. Dukize agakubita, dukize agakubita, ariko dukize, wadukize agakubita uriya chéri we. Oya, kariya agasheri kawe se kameze nk'akantu wagira ngo ni agakobwa gafite ububere, ni agasheri, ako gasheri kawe. Sha, Yabishe Imana. mwana we nansuhuza mwana we. Uzi ko warumwishe Imana. Uzize iki? Kubera ijipo. Ko warishe Imana. Oroshya wowe, oroshyamo, oroshyamo. Burangiye ubutangiye nawe tuzabisamo biriya bintu, biriya bintu ntabwo biba binyuze. Biriya mutama ntabwo uzagenda nkubita nawe imitego. Ni uko mabaye. Ariko cyane arimo gutereta benshi. Cyane arimo gutereta Njye benshi. musangeyo mwana, mbe njye musangeyo, reka njye tuzabivuga no gutangira. Wamusanzeyo. Umva man, umva ukuntu bimeze. Yo. Man, uriya muhungu wandebaga man, uzi ibintu asigaye akora? Eh. Chérie wanjye araza akamutereta ndeba. Njye ntabwo namukundira, uri kumva? Kiriya gihe yarashatse kumwandagira. Ubundi ubwo wari wambona ndwana nkayitire, twari kurwana bukira bugacya. Urabeshye, urabeshye. Eh. Nyine turabiganira bigiye ukuntu byagenze. Nuko twunze. Ndabunze man, ndabunze. Ariko bwo kijyamaga umudede arimo gutereta ngo nawe usigaye umutereta. Nyine nibyo, nanjye nawe arimo aramutereta man. Ndetse Kandi mwese ntabwo murimo mbishaka. kumurwanira man. Nanjye simbizi ubundi se Bamuhariye. yaciye ajya kumutereta man, yaciye Muharire man, muharire. sinzi ahantu yaciye.